Mbahaye ikaze mwebwe mudukurikira umunsi ku munsi, mukurikira ibiganiro byacu tubagezaho hano kuri The Venture TV Rwanda. Ni iby'agaciro kuba tubafite, ni mwebwe dukorera. Mu by'ukuri ndabaramukije rwose kandi mbahaye ikaze, nkomeje no kubashimira ku nkunga yanyu, ku buryo mukomeza kudukurikirana buri munsi ku biganiro ndetse n'ama update tugerageza gukora umunsi ku munsi. Ni iby'agaciro rero kandi Imana ikomeze ibahe umugisha. Wowe utamerewe neza muri ubu buzima bibaho, uyu munsi ushobora kuba umeze nabi, ejo ukamera neza, niko ubuzima bugenda. Ni ibisanzwe bibaho mu buryo busanzwe. Uyu munsi urarwara, ejo ukaba wakize, uyu munsi ukaba uri muzima, ejo ukaba warwaye. Ubuzima buhora busimburana, situation z'ubuzima zihora zisimburana isegonda ku isegonda, umunsi ku munsi. Icyo mbifuriza rero ni iki? Ndabifuriza gukomeza kugubwa neza, mukomeze mumererwe neza aho muherereye hose, abari hanze y'igihugu, abari hano imbere mu gihugu. Nizere ko mumeze neza kandi mukomeje kugira umugoroba mwiza. Ni iby'agaciro kuba muhari, nimwe nkorera umunsi ku munsi. Inkunga yanyu, ibitekerezo mugenda mumpa, ni iby'agaciro mu by'ukuri kandi ndabakunda cyane. Ndasaba rero utarakora subscribe, kora subscribe. Numara gukora subscribe, urebe hasi ukande ku nzogera. Numara gukanda ku nzogera, ibiganiro byose tuzajya dukora, video yose dukoze izajya kugereraho ku gihe, kandi ndabizeza ko tuzakomeza gukora tubahereza ibintu byiza bifite gahunda nziza mu by'ukuri, ibintu binogeje bisukuye. So mbere y'uko ntangira rero ku makuru mbazaniye, aperisoje imyitozo ishorongi mu kanya gashize, akoze imyitozo saa cyenda n'igice, imyitozo irarangiye. Ariko ikigaragara cyo umutoza hari impinduka arimo agenda akora, hari impinduka arimo agenda akora muri bizi karimo aritegura umukino wa Azam uzaba ku cyumweru saa 10:00 za Kigali, zaba ari saa 10:00 za Dar es Salaam kuri Chamanzi Complex. Ni ikibuga cya Azam, ni ikipe izakinira ku cyumweru saa 10:00 za Kigali. Gatekereza ko bafite Shen, abafite Azam, amadekoderi ya Azam, umukino bazagukurikira kuri Azam Football. Uzaba uriho, ndumva channel yo ntaramenya neza, ariko nayo nzabibabwira ibyo ari byose ejo, nzabaha amakuru yose arambuye. Umukino rero nibwo uzaba. So umutoza rero arimo aritegura, ubona ko hari impinduka arimo agenda akora mu buryo butandukanye n'ubundi, ariko nicyo kintu ngiye kubageza. Imyitozo twayikurikiye niyo makuru mbazanije. Mbere y'uko mbageza ayo makuru rero, nagira ngo mumpe comment, muri comment mumbwire, mumpe ibitekerezo abankurikiye. Hari uruntu abafana ntago bishimiye umutoza se, mwebwe murabona ikibazo nyamukuru? Mumpe ibitekerezo muri comment, mumpe uko mubyumva, mwandike uko mubyumva. Ikibazo nyamukuru mu APR ni umutoza Darkanovic cyangwa n'abakinnyi ntibashoboye? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ese ari Darkanovic na Thierry Froge? Mwebwe nk'abafana banyamukandagira, muratekereza kuba Thierry Froge yarasezerewe hakaza Darkanovic, ni amahitamo mwakira mute? Ari Darkanovic na Thierry Froge umwiza ninde hagati y'abo bagabo babiri? Mumpe ibitekerezo mumbwire. Mumbwire ngo ari Darkanovic na Thierry Froge umwiza ninde? Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, mwebwe nk'abafana murabona ikibazo nyamukuru kiri muri APR aka kanya ni umutoza Darkanovic cyangwa se ni abakinnyi badashoboye, cyangwa se ikibazo nanone kikaba ari ubuyobozi? Kuko sinumva ukuntu umutoza ashobora gukina imikino 7-8 akora ibintu nk'ibyo arimo kwikora ngo ubuyobozi bube bukimufitiye icyizere, ngo ubuyobozi bubure kumushyiraho pressure, ngo ubuyobozi bubure kumucyaha ku rwego rushoboka. So mumpe ibitekerezo byanyu rero kugira ngo dukomeze twungurane ibitekerezo. Football ni ukuganira, ntabwo ari ukusukamera nk'usoma ivanjiri bikarangira. Oya, football ntabwo ari ukugenda, kandi njye nta nubwo ariko nifuza gukora. Mumpe ibitekerezo rero, mushyiremo n'imitima myinshi muri comment abankurikira mwese, nicyo mbasabye. So twagiye rero, abafana ba IPR mwigire hino mbahereze update zigaragara kuri ekipe n'impinduka umutoza bigaragara ko arimo kugerageza gukora. Icya mbere, imyitozo irarangiye mu kanya shorongi. Umutoza arimo arakoresha imyitozo, bigaragara ko ashobora kuba ari gutegura ekipe we ashobora kuzabanza mu kibuga ku mukino wa Azam.
ibyo ngibyo na makuru ni ibintu biri kugaragara mu kibuga, ariko ubona ko umutoza atangiye gufilinga pressure, atangiye gufilinga pressure kuko abafana kuwa gatandatu ntabwo batashye bishimye nyuma yo gutakaza Super Cup. Ubuyobozi nabwo birashoboka ko bamwegereye, pressure atangiye kuyihumeka, ndetse n'abakinnyi baramushyira kuri pressure ko hari abakinnyi batangiye kuvuga bati twebwe niba tudashobora gukina mutubwire tubasubize amafaranga mwadutanzeho ubundi twigendere, nicyo kirimo kuba. So ubwo rero murumva ni pressure umutoza yatangiye kumujyaho. Nkuko bigaragara hari abakinnyi byo bazasigara Kigali mbere na mbere, reka mbanze mperaho ngaho batazajya Dar es Salaam, kuko nta bakinnyi umutoza atiyumvamo namba. N'umukinnyi nka Apam nta hantu azajya, umukinnyi nka Baka nawe birashoboka ko nta hantu azajya, aho umukinnyi nka Tadeo Ruwanga we umutoza ari kugerageza kumwifashisha nk'umuramplasa wa Yusuf, umukinnyi nka Frodoir nta hantu azajya. Mu by'ukuri ibyo ni ibintu bigaragara. Abo bakinnyi hari amahirwe menshi cyane ko ari abakinnyi bashobora kuzasigara i Kigali, ariko umutoza arimo arita cyane kuri Lamptey, arimo arita cyane kuri Lamptey, akita kuri Lamine Ba we rwose ugera ubona ko ari no ku rwego rwiza mu myitozo, akita kuri Muhungu ubona ko azamuye urwego, ni Godwin Odibo mu winga nawe urabona ko ari gukora impinduka, fitness ameze neza, ndetse na Johnson Chidiebele no Bodo nawe no muwinga waturutse muri Nigeria muri Rangers, wari kapiteni wayo, yari champion wa Nigeria, nawe ari kugerageza kwitwara neza. So muri rusange rero umutoza uri kubona ko arimo kugerageza gukoresha ekipe ishobora kuzitwara neza. So mu mboni z'abantu bari bakurikiye imyitozo uyu munsi, biragaragara ko mwiza mu byo ni Paveri nk'ibisanzwe, defense yo impinduka zizabamo ni kuri Yunus, kuko Yunus abunone umutoza no mu myitozo wabonaga ko byari bya Yunus byo kuransa imipira, umutoza yamubwira ati ibyo bintu ntabwo mbishaka, ariko wabonaga ko Dio yiwe na Clement umutoza yatangiye gusa nubashyira hamwe Yunus akajya hanze, noneho Clement na Swane ukabona ko arimo arabitaho arabaha amakonsinye, nabo urabona ko baragerageza kugira combination ifatika, ubona ko bashobora kuzabanzamo impande zo n'ibisanzwe, ni Kapiteni Claude ku ruhande rw'ibumoso ndetse na Byiringiro Gilbert Kagege ku ruhande rw'iburyo, ni uko biri kugaragara. Noneho muri central defense hakajyamo abo bakinnyi babiri Swane ndetse na Clement, gatandatu byo n'ibisanzwe ni Dauda Yusuf, ni ibisanzwe kuri gatandatu. Noneho umunani niho ubona yakoze impinduka, aho bigaragara ko kuri nimero umunani hashobora kuzakina Lamine Ba nk'umukinnyi ufite workrate, umukinnyi ukiri muto ufite ingufu, ufite ukora, ufite workrate iri hejuru, birashoboka ko ashobora kuzamukinisha nka nimero umunani. Noneho nimero icumi agashyiraho Richmond Lamptey, cumi na rimwe akanyuza yo Godwin Odibo, kuko umuhungu ubona ko afite imosi ityaye, umuhungu ubona ko ari kugerageza kwitwara neza. Noneho karindwi yahakoreshaga cyane ni Obodo Chidiebere Johnson kuri karindwi, noneho Mamadou Sy akamushyira kuri attack. Ngiyi ikipe umutoza arimo kwitaho bwo kubasimbura kuri ekipe ya kabiri we yakoreshaga ku ruhande rwe, harimo ba muzungu basanzwe ba Gilbert Barafinda, Barcelona abo ngabo baruboneka bari kwitabwaho, ba Yunus nk'ibisanzwe bari kwitabwaho na ba Pierre mu mwizamu nk'umuzamu ushobora gusimbura Pavel, Tadeo Luanga n'umusimbura ushobora gusimbura Dauda Yusuf, ndetse n'abandi bakinnyi benshi ubona ba Ramadhan barahari. Ubona ko ikipe noneho umutoza ari kugerageza gukora ibyo abafana bifuje n'abayobozi ndetse n'abanyamupira bose batekereza, kuko umuntu wese aravuga ati niba umukinnyi utaramushyira mu kibuga ngo bimunanire tubibone, wowe uravuga ko ari umuswa ushingiye ku kicyo ni icya mbere. Icya kabiri, niba umukinnyi ukoranye nawe imyitozo ukwezi kose ukabuvuga ngo umukinnyi ntarabafite, ufite abatoza bongerera ingufu abakinnyi, eske wowe urimo urakora iki nk'umutoza? So urabona ko rero umutoza yari yagerageje guheza inguni niko twabivuga, ariko aratangiye kugenda yorohamo. So ubwo rero ekipe izaguruka kuwa gatanu, bari batangaje ko izahaguruka ejo kuwa gatatu, ariko sibyo, ekipe izaguruka kuwa gatanu, ku munsi kuwa gatanu nibwo izahaguruka yerekeza Dar es Salaam gukina na Azam. Ubwo byanze bikunze ejo tushobora kuzabagezaho urutonde rw'abakinnyi 25 cyangwa se 23 bashobora kuzahagurukana na ekipe muri rusange, kugira ngo tubashe kumenya ngo eske imyitwarire ya ekipe ku mukino wo ku cyumweru saa 11 za Kigali mbibutse neza izitwara gute.
bizagenda bite. Ni amakuru turakomeza kuza gutegereza tukamenya ngo amaherezo y'ibi bintu iyi situation iri muri APR na yaya. Mbibutsa ko umutoza aramutse atsinzwe umuriro wamujyaho pe akuyemo na Azam ubwo igikuba cyacika muri iyi Kigali. Ariko uburyo bwiza bwo kwiyunga n'abafana ba Peri bamurakariye batamufitiye icyizere ubona bamugereranya na Thierry Frojo wagiye no gushyira aba bakinnyi baguzwe mu kibuga. Kuko abafana ba Peri barakubwira ati aba bakinnyi b'abanyarwanda turabazi tumaranye nabo imyaka myinshi ntabwo baturusha. Ubwo rero uburyo bwo kwiyunga n'abafana no gukira abo bakinnyi baguzwe mu kibuga akabashyiramo bagakina. Ubwo ni uburyo bwa mbere. Ubwa kabiri ni ugusezerera Azam. Azam rero mu kimusezereye ikibazo kizavuka, induru zizavuga. Ariko nayikuramo abakinnyi bakinnye bagaragaje urwego rwiza mutoza rwose azaba ari inshuti n'abafana, abe inshuti n'abanyamupira, abe inshuti n'abayobozi bamureka akora akazi ke. Bizamuha na sekirite yo kuvuga ngo ngiye gukina na Pyramide. Hari ibyo nshobora gutanga bitandukanye byasezi ishize. Kuko ubu ngubu biragaragara ko hari abakinnyi bafite profile nini, abakinnyi ba profile nini kandi